Ubundi ni gute umuntu utakumenyera rasiyo cyangwa se ubuzima bwa buri munsi uko ugomba kubaho akwita imbwa ashingiye ku ki? Buriya umenya ko umuntu ari umugabo bitewe n'ibikorwa gukorera, sibyo? Wese Cyangwa se unkorera ibikorwa ibihe? akora. Wowe unkorera ibihe? Yewe Uri imbwa cyangwa uri umugabo? Yewe, awe ndiyo yigendera. Ubwo uriyo ku Yewe. giti cyawe. Aha wese ubona ndi iki? Uri imbwa se? Ubu twaba twicaye hano kano kanya Ubona ndi iki kuri se? Noza kuri mikoro, uri umugabo kubera yuko wibeshejeho, ntawe usabirizaho, nta n'uwo usaba ibyo kurya, nta muntu Dore ukubeshejeho. Zicara inyuma ari ebyiri. Wibeshyera kameramani wanjye. Arabihakana se? Ngo yivuye inyuma. Ariko Ama-G niwe wigeze kuri baravuga ngo ndi imbwa iz'ubwenge, ndi imbwa irinda sebuja, ndi imbwa yirwanaho, ndi imbwa izi kwishakira amafaranga, ntacyo reka mbi iyo mbwa. Yarabahaye. Rega we prank warazimenyereye, ntiwaheranye na Ubwo nanjye Regis muzikora. Ubwo nanjye banyita imbwakazi. Oya. Ubwo nizo niba ari imbwa, nanjye banyita imbwakazi. Ariko ntabwo uri umugore we. Ariko Uzi waba imbwakazi uri umugore we. None se bamwita imbwa ubundi ari umugabo wanjye? Avuga ko ahubwo wayimugize. Bavuga ko namugize imbwa. Ni umugabo wanjye ku buryo namugira imbwa? Ariko ni inshuti yawe. Crockett. Kuva kera.